byamuse byihishe inyuma tutaramenya ariko iperereza riracyakorwa wowe yari yavuze ko ngo nagukangishije ko nzashyira hanze ubwamburebwe bafata telefoni barashaka ubwo bwambure amafoto n'amavido byose barabibura kandi urwego rw'ubugenzacyaha RIB bufite sisiteme yo kugarura amashusho n'ayasibwe yego byose barayashatse barayabura icyo cyukanyishyiriho n'akadomo hanyuma mukomeze mushakisha ibyo byaha biremereye umva yago barabibuze ariko ku buryo bwo ku mbuga zawe wari wabivuze unarakaye ubabaye ngo ukomeze kunoteza ngo ngo nzakwereka ngo nda iyo video warayikoze nabwiraga nde wabwiraga umukobwa witwa Dabicu nabivugiye video narayibonye ku mbuga za kuri Instagram Why abantu bakurikira iki kiganiro cyawe ubwo ushaka kuvuga ko utayibonye yago niba atari wowe wayikoze nabayiguhimbiye barayikwitirira ari ngibivuga yewe uri gukubita agatoki ku kandi igihe wambabarije ibyo sinzi ubikenera abantu bakurikira iki kiganiro sawe iminota ni inkundire so yago ngiye kupanongera ngo uhamagare ntabwo biri kuvuga neza nk'uko kare byavugaga ongera umuhamagare nuko wemo so reka twongere tumuhamagare yego okay ongera uvuga twumve ko bikunda noneho yego ndakumva aho ngane byiza rwose aho ni byiza turamumva neza yego sasa cyagiye nari nkubwiye ngo turareba ese YouTube channel yawe yaba yarongereye ibyo wita urwango agatsiko kagufitiye ubwo se nitangira yago TV show ni yari bamwe bitwa badekati bavuze ko ngiye kwandagara ko nta kintu nzageraho ariko uretse ko bo batari mu gihugu nyine bagafatanya na bagenzi babo bari mu gihugu aha arundi yago yego ni dekati gusa oya urumva gufungura cano nyuma y'uko ngo dekati avuze ko ngiye kwandagara nta kintu nzageraho nahise nataka 2020 mu kwezi kwa kangahe nari maze kubona silver buto twagombaga kwimenaho amazi muri serena covid irabyica sinari nabatumiye rantubyibuka ndabyibuka ya icyo gihe uwitwa Murungi Sabine watangiye kunyataka na bagenzi be barimo abitwa ba Philippe icyo gihe nabo bari kuri YouTube abitwa ba Rake nabo bari baraho kuri YouTube nabo bari bafite icyitwa ngo niba ari transit wat yakoreraga umuntu uri muri diaspora yahoraga yimuka ava mu biganiro bimwe ajya mu bindi ava kuri cani imwe ajya ku yindi agira gute abifatanye no gukorera RBA abo bose bari mu bandwanyije bavuga ko ngo aribo bami ngo ba YouTube ngo bageze kuri YouTube mbere biki ariko ibyo byose ntabwo byigeze binca intege niyo mpamvu ejo bundi navuze ni abo bose bagize uruhare baba barigeze bagira uruhare mu kundwanya bose ngomba kubavuga kuko nabo barandwanyije ariko uyu munsi mvugani mbona agahinda kanjye katumvwa ahubwo bagahita babinyegereza ahandi bagahita babishyira ahandi bashaka ngo ngaragareho ngo ibyaha biremereye ngo yago ntabwo bizakunda iteka ryose nabayeho nshaka gushyira hamwe nabo tugateza imbere igihugu bo bakabyanga yago ndakumva njyewe ndashaka nkubaze ikibazo kimwe ariko gikubiyemo n'ibibazo ibisubizo byihuta yego abantu bagera nko kuri batatu nibo bari kuvugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse ko bivugwa ko ariwe mufitanye ikibazo kandi gisa nkaho cyanze kuva mu matwi no mu mitima y'abantu uwa mbere ni Jihadi yego Jihadi mufitanye ikihe kibazo yago Jihadi uwo mugabo sinigeze muvugaho mu biganiro byanjye ibyo ari byo byose mugende mushake ibiganiro byanjye guhera 2020 kugeza 2024 murimo muranyumva neza
uwo mugabo afite ibiganiro byinshi yakoze yica izina ryanjye ariko mugere mushaka ibiganiro guhera 2020 cyangwa guhera 2019 ndi muri radio this mwumve nta hantu namwe nigeze muvuga ariko guhera 2021 uwo mugabo we yatangiye kumvuga yatangiye kujya akora ama live avuga ko ngo ntera umwaku hari live ye nanatanze ikirego muri libu barayifite bagende bare muri archive barayifite aho yakoze live ya Instagram avuga ko ntera umwaku avuga ko ngo mfite uruhare mu mpfu z'abahanzi batandukanye bagiye bapfa mu Rwanda avuga ko nishe DJ Mira mfite ukuboko mu rupfu rwa DJ Mira avuga ko mfite ukuboko mu rupfu rwa Bravani arabivuga n'ejo ubundi hari live yakoze avuga ko ngo turoma yanjye ahereye ngo ku rupfu rwa Bravani avuga ko ngo nakoresheje ikiziti kiganira arapfa avuga ko nakoresheje ikiganiro runaka buryo agenda arambura abantu nyuma yaho yumva ntibihagije ahita avuga ko ngo nishe ngo umuvandimwe wanjye ngo twabanaga ngo ninjye wamwishe ngo ninjye wamutambye kuzimu ngo kugira ngo ngire FM witwa muri gosamu umwana twiganye twakuranye ndasheshekka azana witwa Brendara azanwitwa Brenda aramwicaza avuga uburyo ngo namuteye inda nkamwihakana arazana Brenda aramuga ati shyira hanze amajwi ya yago byose ndakomeza ndaceceka ntiyamuzana rimwe ntiyamuzana kabiri ntiyamuzana gatatu akajya akora ama space kuri Twitter akajya avuga uburyo ndi umwicanyi uburyo iwacu ducumbikiye abicanyi uburyo papa ari umwicanyi uburyo mu rugo hari abantu ngo bishe ngo umuntu ngo kesi kabikiriyo uburyo ngo nagiye gufata abo bantu ngo ku mupaka ngo nkabazana binjiza yavuze ibintu byinshi cyane kugeraho iyo nza kuba nari umuntu wihangana wenda ashobora kuba nari nko kwiyahura cyangwa se nkaba nagira gute icyo gihe akora iyo live namutangiye ikirego muri libu baragifite kuki batagikurikiranye bamaze kumufata baramamagara bati ngwino hano ndagenda ndeba kesi maze kureba kesi barambwira bati rero ikirego cyo tugiye kugeza muri parike ariko se ko yasabye imbabazi akemera ko atazongera kukuvugaho ubu ngubu tumufunge kandi yasabye imbabazi ndavuga ni se kuko yasabye imbabazi uwari ufite ikirego cye ati rwose yasabye imbabazi yaguye yasabye imbabazi kandi yatakambye yavuze ko kumufunga atari cyo gisubizo avuga ko atazongera kuvugaho ndavuga ne nicyo nifuza n'ubundi nuko atakongera kumvugaho nakora ibimuteza imbere ngiye wandike kuva icyo gihe Jihadi niba yaracecetse yacecetse nk'ukwezi kumwe cyangwa abiri arongera agarura uwitwa Brenda aramwicaza bashyira hanze ngibyo bavuga baravuga kuko baranyicarira avuga uburyo data ari umwicanyi avuga uburyo nanjye ndi umurozi avuga uburyo avuga ibintu biri ku izina ryanjye no ku buzima bwanjye umva yago igihe rero cyari kigeze uko nabonaga ko urwego rw'ubugenzacyaha ribu ibi byaha byo kuri social media babidebekeye I'm sorry to use this word igihe cyarageze ndavuga ko niba umuntu ashobora gukora ikiganiro cya mbere icya kabiri icya gatatu icya kane icya gatanu naramutangiye n'ikirego icya karindwi icya munani n'icya cumi space nyinshi live nyinshi uyu muntu akaba adakurikiranwa n'amategeko aho bigeze hagiye kubamo icyitwa self defending nayo ngiye kwirwanirira ngiye kwirwanaho mvugisha ukuri ibyo biriya bitero byose mwabonye nahise mugabaho kandi tukiri aho ntabwo nzigira mpagarika kubimugabaho tukiri aho reka abantu barimo kumva radio disi babyumve ntabwo nzigira mpagarika kumugabaho ibitero mu gihe atarahagarika kuvuga izina ryanjye atarahagarika gukora ibiganiro ngo avuge izina yago atarahagarika gukora ibiganiro ngo avuge ngo wa muyoyomye wanyu ngo wa munwari umugi ngo wa munwari itabi ngo wa undi wasaze ngo wa musazi abizi ko afite akaboko mu gushaka kundogesha abizi neza ko umwana batumye ngo azatware umusatsi wanjye bari connected cyane bya hafi yego umvaye nonese mu gukora contre attaque ko wavuze yuko se yakoze genocide kandi ukavuga n'amazina atari yo ubwo ni jihad ni jihad oya ni muri ndahabi ni kuri muri ndahabi kuri muri ndahabi mbabarire amazina natanze n'ayaho uvuze ko bidahuye ni kuri muri ndahabi nari mbyitiranyije twari turi kuri kesi ya jihad yanditse avuga yuko ise yatabarutse kandi ko nta ruhare na ruto yigeze agira muri genocide dore uko wabivuze biri no mu nkuru ya go inkuru y'igihe iravuga ngo ikotinga uvuga ngo uwo mutinganyi ngo ni jihad ntabwo se yakoze genocide mugende mu mateka murebe so yarishe n'inkoramaraso wowe uzaba ukiriho jihad so yahekuye igihugu ariko urumva bidahagije
tubizane tugende turebe papa wawe aho afungiwe none muri kunshiraho ibyaha ngo nishe umuntu ibyo wavuze gihamya yabyo yari iyihe yago ko yisobanuye avuga ko Sentare yagize muri genocide yego hanyuma hanyuma murimo muranyumva turakumva yego mushake mushake amakuru y'umuntu witwa Rubayiza hanyuma namwe muze kubanza kureba murebe ibyo ari byo hanyuma twebwe nako turi bubijyamo kandi ubyumva ibyiteho sinzi impamvu utakubita umuntu nyirizina utazanyemo ibyo mu muryango we kuko icyaha ari gatozi icyaha ni gatozi nabo uwo muntu yinjiye mu muryango wanjye kandi icyaha ni gatozi abadukurikiye baraza guca urubanza ibya murinda habi urabivuga tujye ku murinda habi rero sasa irene nawe wavuze ko se yakoze genocide kandi yavuze yuko se atigeze akora genocide n'amazina wavuze ngo yitwa murinda habi ntabwo ngo ariko yitwa Gakindi Gakindi Gabriel nkuko nawe bivuze ko habayemo kwibeshya kandi abo bose nabatatse kubera ko nubundi nabo batatse imiryango yanjye ubwo nagiye habayemo kwibeshya kandi umuntu wese iyo yibeshye ashobora gusaba imbabazi yababarirwa atababarirwa ariko gusaba imbabazi n'ubugabo ntagari ubwa ariko yago tuvuge kuri iki ntabwo ari nge uri bugutegeka ngo byemere cyangwa ntubyemere uwo mugabo si ugukubita uwo muri kurebana aho kuzana abo babyeyi wenda bo babaye imbwa bazana abo babyeyi bawe kuki wemeye gukora nk'ibyabo nanjye nemeye gukora nk'ibyabo kuko bababaje umutima wanjye binjira mu muryango wanjye nanjye nagombaga kwinjira mu muryango wabo kugira ngo bumve ukuntu bimera gusa ntibabyumvise bo kuki se barimo guhakana nyine barahakana kubera iki barahakana kubera ko ibyo bintu ari bibi kubera ko ibintu navuze ari bibi kuki badasubiza inyuma ngo bumve ko ibyo bamvuzeho ari bibi ariko kuki mwikunda mana kuki mwamwumva abantu bakwiye kudukomeretsa imitima twebwe twebwe tukabitura ngo kudahwana nabo ndabisubiramo mbivugiye kuri radio DC muri Zinduka umuntu wese uraho mu mujyi wa Kigali uziha kwataka izina yago nzamwataka double uzana muhinira kabyeru uri hano nzakwataka double kandi aho wageze unyataka nanjye niho nzagira niba winjiye mu muryango wanjye nzinjira mu muryango wawe nibiba na ngombwa hagira ibikujyaho niba rero udashaka ko ibyo bintu byose bikubaho nabonye hari uwitwa Scovia urimo kumenyera na Scovia reka muhe gasopo umuntu witwa Scovia baramwogeje nawe ariyogeza reka mbivugira ntabwo akwiye kuza kumbwira amagambo nkoresha kubera ko ejo bundi abonye atangiye kugira abasabuzi atangiye gusara atangiye kumva ko ngo mbwire mbwire twiye sugirana nani cyo duteze kuzagirana uzi ko mbana neza n'abantu Scovia ibyo yakubwiye narabyumvise nanjye nabikubwira yakubuzaga kwinjira mu miryango kandi ndakikubajije uragisobanuye wimuvuga nabi wimuvuga nabi kuko ntabwo nta mutima muba gufitiye ndabizi kubera ko atazi ibyo naciyemo none se we azi ibyo naciyemo arabizi yago arabizi azi ibyo naciyemo yago azi ibyo nakorewe n'abo bantu arimo kumbuza kwinjira mu miryango yabo arabizi azi ibyo bankoreye nabanza ajye gushaka ibyo bankoreye abone kuza kumbwira ngo nimpagarike kwinjira mu miryango kuko abo bantu ninjiye mu miryango yabo nabo binjiye mu muryango wanjye kwa data na mama binjirayo wamusubiza gutyo rero witonze utatangiye nawe ku mugabo w'ibitero nkawo nawe ari mu gatsiko ariko yago reka mubaze niba bishaka ndabizana umva mubwire yago wowe nta mutima muba gufitiye umuntu yitata akavuga ko generali ngo ibintu basobanura ngo babisobanura n'ubwo uwo nguwo we ntago afite amagambo mabi yakoresheje se umuntu yazana kugize yumva ko akwiye kwibasira twebwe ngo dufite amagambo ariko uri bwiye ndi ntago yakoze ikiganiro avuga ko abajenerali ngo come on yago reka ibyo tube tubyihorere tugaruke ku ngingo nziza kandi ryoshye no kuganira twikomereze hari byitwa ngo bari kukita gatsiko ngo wise big energy yego kagamije iki yago na gatsiko koko ndumva namwe mukisa gatsiko mu bibazo byanyu nuko ubujyanye ndigukoresha reference ari gusoma ndigusoma twagufuje ubusoma segonda dufite make ndigusoma ndigukoresha reference icyo makuru igihe kiravuga kiti yago yavuze kenshi ko arwanywa na gatsiko k'abantu barimo bagenzi be bahuje umwuga Dr. Murangira yasobanuye ko uyu munyamakuru nawe afite agatsiko kandi
yise Big Energy. Big Energy ni iki yago? Abafana ba Rayon ni iki munsi? Na abafana nyine nkuko tubumva. Abafana ba PL ni iki? Nabo na abafana, naba na abafana bawe? Ibisumizi ni iki? Bose na abafana. Nyamwe mubaje ni Big Energy ni iki? Abo na abafana ba yago bitwa Big Energy ahubwo when it comes to English gang byumvikana nabi ngira ngo ubwo natwe tugomba kuzafata Big Energy tukayishyira mu Kinyarwanda kugira ngo abayobozi bacu babyumve ko atari agatsiko bumve ko ari abafana b'umuntu numvise bo barabyisa agatsiko ariko ntacyo bitwaye niyo mpamvu nabwiye ko nashaka kuvuguruza urwego ariko abo ni abafana banjye n'abafana ba yako n'abafana bakunda ibikorwa byanjye ntabwo nziranye nabo ngo ni abantu nabwirije ngo muhaguruke mukore ibi n'abantu bihagurukije kuko bo bari bamaze kubona akarengane nakorewe mu myaka ine bo barihagurutse bavuga bati ntabwo twanze akarengane kakorewe yago twanze akarengane gakorerwa n'abandi bantu bafite komite ibayobora bafite komite nyobozi komite na none se n'abantu mfite ahantu nabahurije ntabwo nzi naho bari n'abantu bari mu nce zitandukanye iryo zina ryavuye he ninde warizanye Big Energy ni izina n'ubundi nashyize kuri channel yanjye kuri Instagram bagende babirebe nize ntabwo nkunda gukoresha cyane iyo mpostinze ibintu byanjye nandikaho Big Energy kubera ko niyumva nk'umuntu ufite Big Energy ndi umuntu uri positive ntabwo ndi umuntu uri negative ku buryo nakumva ko naba mfite small energy njyewe I'm a Big Energy thing I'm a Big Energy artist I'm a Big Energy journalist I'm a Big Energy YouTuber I'm a Big Energy content creator murindahabi we yaragiye yaka na certificate yerekana babyita bate icyemezo cye cy'amavuko gikubiyemo byose mbese aramwereka ati icya mbere papa wanjye ntabwo yitwa Murindahabi yitwaga Gakindi Gabriel urumva noneho aramanuka aragenda yakoze genocide mugende mu mateka murebe ati so yarishe ni inkora maraso wowe uzabukiriho ubwo ni jihadi amazina ye so yahekuye igihugu ariko urumva bidahagije tubizane se tugende turebe papa wafungiwe none muri kunshiraho ibyaha ngo nishe umuntu jihadi isobanura te kuko ibyo ntabwo ari byiza kubivuga aha rero niba ari wifunguye jihadi nawe yanditse ibaru wifunguye avuga ati bakunzi ba jihadi abashu nuko yavuze ati nanditse ibaruwa ngamije gutanga umuco ndetse no kwitandukanya n'ibyavuzwe n'umunyamakuru akaba n'umuhanzi Nyarwaya Enosa ya Gopondate akoresheje social media ati mu by'ukuri nta kibazo cyihariye mfitanye na yago ibyo amvugaho byose abiterwa n'ibiganiro twakoze byari birimo abatangabuhamya bamushinjaga batanga ubuhamya ku byagiye abavugaho mu rwego rwo gukuraho izina rye icyasha yahisemo kwataka buri wese wagize icyo avuga kuri abatangabuhamya yago yavuze ko ndi mu gatsiko kabashatse kumwica nitandukanyije nibi yavuze kuko ari ibihuha nta gatsiko kabicanye mbarizwamo dore ko nta na rimwe ndahamwe n'icyaha n'inzego zibishinzwe yago yanyise umutinganyi inshuro nyinshi kugeza uyu munsi sindasobanukirwa impamvu abingita gusa icyo nzi nuko buri muntu afite uburenganzira bwo gukoresha umubiri we yahise asa nk'ushyigikira ubutinganyi umubiri we kandi kuri iyo ngingo bifata nk'ibanga ry'umuntu kandi nawe ukwiriye kubizira yago bivuga ko ari we washize amashusho y'ubwambure bwanjye ariya mashusho na ruhare nagize ngo ashirwe ku karubanda hanyuma nta mubyeyi wanjye n'umwe wagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi mu 1994 kandi nemera neza nashidikanya ko nta mwana ukwiye kuzira ibyaha by'abanyarwanda mboneho umwanya wo gusaba abankurikira bose guharanira ubumwe bw'abanyarwanda ndetse no kwamagana imvugo zishobora kudutandukanya ndetse no guhembera urwango abanyarwanda zishingiye ku mateka inkomoko cyangwa imyemerere idini na ruhare na rumwe nagize mu ihunga rya yago nk'uko yabitangaje NB ati nta kiganiro nkora ngamije guharabika cyangwa kwangisha umuntu abandi icya kabiri ibiganiro byose nkora bifitanye isano n'imyidagaduro nta biganiro bya politike nkora nta pranka nkora icyo ni icya gatatu icya kane abantu twizanye muri isho bizi
mukora byiza muzabivuga ni mukora ibi tuzabivuga nabyo mureke kubiba urwango ngo ko twavuze ibibi mwakoze icya gatano kuri nyarwaya enosa yago kuba naritabaje inzego zibishinzwe gukurikirana ibyaha suko nyobe uko hari ibyaha wankore ahubwo nuko utararenga umurongo utukura urumva icya gatandatu kugera ubu nitandukanyije nibyo uyu nyarwaya Enosa yago yavuze nibyo azavuga cyangwa se azakora akoresheje izina ryanjye cyangwa ibindanga nta mbabazi uyu yago nkwiriye kumusaba urumva agasonga bugari ko karakomeje icyo ni cyamunane ngo agasonga bugari ko karakomeje murakoze Jihad signature ngiye biri umuntu uza mwibaruka urakoze cyane Romesh kuri technique Jimmy Adinani niba uhari mwe uyoboye ikiganiro ku buryo bwa technique hanyuma Bertrand abonye Nicola arahari mutegure amafoto ya Yago Pondat tumuvugishe umutegura ariyo mubambika hariya kuko nabwo yemeye ko tumuhamagara mu buryo bwa video hanyuma tuganire nawe yabonetse Yago for real Yago Pondat big energy osa wagwan wagwan big man osa tsinda wangu asante sana ubu ntabwo tuzongera gusangira warambutse pe ntuzagaruka dusangira twasangiye ryari twasangire kuri ya hotel ya hano Nyarutarama hamwe wajya gushutingira ibara tuzongera gusangira buriya hari ibyamaze gukemuka ariko fona rwose umusangiro nawe uhashe oyo none se koko warahunze ntabwo nahunze nk'uko abo ngabo barimo kubivuga ariko se baba abanyarwanda bari Kampala abanyarwanda bari Nairobi bose batuye barahunze none se kumbwira ko tutazongera gusangira si uko udafite ubwo bwisanzure bwo kuza uko ushaka of course iyo nanjye niyo mpamvu mubwiye ko nihagira ibikemuka tuzongera gusangira nibidakemuka ntabwo tuzongera gusangira ubu status yawe aho urimo kuba Uganda ni iyihe ni ugutembera ni ugucuruza ni ukugira gute oya status yanjye hano ni ndi mu kazi mu kazi nk'uko Oswakim ubungu bari mu kazi Kigali ngendi mu kazi Kampala Uganda umabwire yago ejo ndi rwo numvise iriya ndirimbo umugambi w'Imana si uwejo nyitega amatwi mu buryo bwawe bwa voko bwa kapera ndavuga ni wa muhungu ni umuhanzi kabisa abwo babizi ariko ubwo mwe mwabibonye asante sana may God bless you man bamere umutaka kabisa hanyuma wakurikiye ikiganiro umuvugizi wa Ribu yahaye Karine Jabo oya ntabwo nigize nkireba gusa utu video duto na duto nagiye mbona bamvugagaho tuvuga ku bijyanye n'ibyaha ndegwa tuvuga ku bijyanye na kesi yanjye ariko ntabwo ikiganiro cyose ku buryo nakubwira ngo narakirebye icy'ingenzi kirimo ni uko umuvugizi wari bavuga ko wowe wahunze ubutabera wari urimo gukorwaho iperereza ku byaha biremereye nicyo bavuze ubwo wagira icyo ukikomozaho njyewe nakoze statement kuri Twitter abantu batangire bamenye ko Instagram na Twitter ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga zitarimo Facebook banabimenye reka mbivugire muri iki kiganiro banamenye ko ari njye ukoresha izo mbuga mbananditse hariya ni njye uba wabikoze uretse bihisha mu dukonte tutari utwabo bakaza bakagira ibyo bapostinga ariko njyewe ni njye uba wabipostinze rero napostinze ku munsi w'ejo napostinze mvuga ngo I am really sure ko ukuri kuzatsinda mu izina rya Yesu sinavuguruza urwego kuko ndarwubaha ariko kuri kuzatsinda kandi muzabibonesha amaso yanyu mu izina rya Yesu sinahunze igihugu ahubwo nahunze agatsiko big energy stand up so ibi rero nabyanditse ni nk'aho ari cyo gisubizo nshaka kuguha kano kanya njyewe urwego rw'ubugenzacyaha Ribu ndarwubaha yego nubaha inzego za leta aho ziva zikagera sinshaka kuvuguruza umuvugizi
urwego rw'ubugenzacyaha nkamurangira sinshaka kumuvuguruza ngo nze mvuge ngo ibintu yavuze ngarabeshya ngo ibintu agize gute, ariko nzi neza yuko ukuri kwanjye mpagazeho nzakomeza nkuhagarareho sinzigera nkuvaho. Umva yago, niba uwo izo nzego zubaha kandi wemera ko zikora neza, ntabwo wagombye kuba warabaye ugiye, ahubwo wari buhagume iryo perereza rigakorwa. Wari kumbaza impamvu ahubwo nagiye ntabwo ukwiye guhita utangira kunyumvisha uburyo ntari kugenda kubera ko inzego nzemera. Wari kumbaza impamvu nagiye. Uburyo bwo kuganira bwa gitangazamakuru bwose urabuzi kandi urabizi ko mbuzi ubwo nabwo buri muri ubwo buryo. Subiza nta kibazo. Oya, uburyo urimo kubaza. Ariko mujye mwibuka ko mfite jeans 50 z'itangazamakuru, nkagira jeans 50 zo gukora umuziki. Ibibazo ari umuntu akubaza ikibazo. Yego. Ukumva intention yacyo. Rero nk'icyo kibazo ubajije. Oya, umva kugira yago, twoye kujya mu kwiga. Ngo subiza nta kibazo by'ubwabyo ntago ari ngombwa. Wowe mbaza ikibazo wishaka ahubwo kunyumvisha ko ibibazo byawe mbizi cyangwa ngomba kuba mfite ibisubizo ushaka ari byo ngomba kuguha. No. Wowe mbaza ikibazo. Reka nsubiramo kiriya kibazo kandi ndagisubiramo kuriya, kuko ni nayo ni journalistic style cyangwa se interview style, technique d'interview. Urabona, uravuga ko inzego uzemera uzubaha, ntabwo rero wagombye kuba warabonye iperereza riri gukorwa ngo uhite wambuka. Wahaguma kuko uzizeye kuzahabwa ubutabera hanyuma urubanza rukaba. Ndaho nanjye kubera ko wicaye mu kiganiro cyawe, reka nkubaze. Nta kibazo, ngewe ni freestyle mbaza. Handitswe ko nari nkurikiranyweho ibyaha biremereye. Yego. Ibyaha biremereye mu Rwanda tugira ni ibihe? Si ukwica. Icyo si kiri mu byaha bya mbere biremereye u Rwanda tugira. None se nishe. No kugambanira igihugu. No kugambanira igihugu. Nagambaniye ishye igihugu, nagambaniye ende nduwe muntu, nagambaniye mu gihugu ku buryo bwo ngo haraho nagaragaye ngambanira igihugu. Urahafite? Ubwo buremere ni bwo bwatumye wambuka rero. Ndakubajije nawe banze unsubize. Oya, ntabyo ntabyo. Oya, ntabyo ntabyo, nta gihugu wagambaniye, nari umuntu wishe uko nagambaniye. Hari umuntu nishe. Umva yago, icyaha ibyaha mu byaha ukurikiranyweho ibyaha biremereye rero bivugwa. Yego. Ari nabyo byatumye nashaka kuvuguruza umuvugizi wa RIB kugira ngo ibyo byaha biremereye nkurikiranyweho akomeze akorwe iperereza, kandi koko hazarebwe ko ibyo byaha biremereye byanditswe bikurikiranyweho. Ibyo byose nibyo n'amambu nanditse iriya posti, ndavuga ni bizarangira ukuri kugaragaye. Ukuri kw'ibyo naburaniraga cyangwa mburanira kurimo kurashyirwa ku ruhande hakagaragazwa izindi kesi, ariko nge nzakomeza ngume ku kuri. N'uyu munsi ndacyavuga ko ikoreshwa nabi ry'imbuga nkoranyambaga, kwangiza amazina y'abantu kuri social media, ubwicanyi bwahinduye isura busigaye buri kuri social media bukitwa gatwiko na showbiz. Ibyo ndashaka ko bihagarara. Yes. Niba abo bantu bumva narabakoreye amakosa narabavuzeho, mugende mujye ku macano yabo. Hariho ibiganiro birenga 80%. Mujye kuri cano yitwa MIE, mujye kuri cano yitwa Isimbi TV, mujye kuri cano yitwa GB Rwanda, mujye kuri cano yitwa Dynamic Show, mujye kuri cano yitwa 3D TV. Ayo ni amacano yose yanyujije ibiganiro birenga 40 bica izina ryanjye bansebya. Uyu munsi ndimo ndaburanira uburenganzira bwanjye, bagahita babihindura ngo yagoyazanye ivangura. Kuki hatarebwa icyateye agahinda kanjye? Ko n'umwe mu mategeko birimo, mu itegeko nshinga ry'u Rwanda birimo, ko mbere y'uko harebwa victime cyangwa uwakorewe icyaha agomba kureza ese byatewe n'iki kugira ngo uwo muntu abe yakora icyo cyaha runaka. Kuki ibyo bitarimo kurebwaho? Hakarebwa ibyo na amagambo navuze. Kuki hatarebwa agahinda k'ibyo natatse imyaka ine yose kugera aho murizwa mu nama n'uwitwa Sabe Irene na Cita? Twahurizwaga mu nama kubera iki? Ninde wabahuzaga? Ibyavugiye muri iyo nama byari ibiki? N'uruhe rwego rwabahuzaga yago? Twahujwe mu nama n'uwitwa komisiyoneri wa FPR Inkotanyi witwa Francine Havugimana. Aduhuriza igikondo kwa Rusugiro. Yego. Ari kumwe n'abandi bantu batandukanye, si ngombwa kubarondora hano, ariko uwo nguwo niwe wari wadutumije. Hari mu uyu mwaka? Nijo ubundi muri 2022 mu mezi abanza, I think natari 2021. Abantu bazi ikozanyaho ryanjye na Sabe na Irene na banda bo bose bagende bareba leta babona amatariki. Ya Francine nimero ndayifite, kuri Instagram ya Irene, kuri Instagram ya Sabe bagende bareba itariki bapostinge amafoto yanjye nabo turi kumwe, bavuga ngo twiyunze, bagende barabibona muri arishibe, kuko nge nabyo nigize posting, nibyo na poste narabisibye.
hanyuma Yago Pondat ni gute abanyamakuru n'abanyamuziki n'abaki bose bakuviraho indi mwe bakakwanga ku rwego rungana kuri ahe urakoze kuba icyo kibazo kimbajuka bawe na yora nabibonye ndagendera ku byo watangaje yego abo bantu bose abenshi nakoranye nabo abenshi narabafashe abenshi twarafatanyije abenshi twahuriye muri byinshi abo bose navuze nose kuki mubona vuze naje ngo mvuge Oswakim kuki naje ngo mvuge Nkusi kuki naje ngo mvuge Kenzi nkaza nkavuga bariya none se abo bose niba ba muri creative industry kuki ntavuze se buri koko muri cinema kuki ntavuze Clapton kuki ntavuze amenya abo bantu bose njewe natangiye gutotezwa guhera 2019 nkora muri radio DC icyo gihe abitwa bakazunguka bose bari mu banotezaga ba Decat bari mu banotezaga bakasuku bari banotezaga bamwe bagenda bahinduka nkuko suku yamaze guhinduka murabibona mwese abo bose banangiye 2019 bakajya bansaba amafaranga kugira ngo bagira ibyo banyandikaho nkabyanga 2020 mfinga ya Gotv Show baravuga bati no nago bizakunda uyu ngagiye guseba twamutanze online nago byakunda abo bose rero wibuke ko ngiye uyu munsi mbarirwa mu bintu bibiri mbarirwa mu itangazamakuru ni inkuru zandikwa ngo umunyamakuru akaba n'umuhanzi ibyo nabyo nimukabyirengagize so ntabwo nagiye kwataka cyangwa ngo mvuge ku bantu boroye inka mu karere ka Rutsiro cyangwa he natata abantu bo mu muziki nataka n'abantu bo mu itangazamakuru kuko bari mu bandwanyije yari atake cyangwa ari contre attaque yari contre attaque kwenye bari bankubita attaque ya danje imyaka ine nanye navuga ni reka nkubite remontada uba yago ugasubize gatoya uraguma ku murongo hanyuma nkorera amafaranga ni gute guhera 2019 baguhuraga iki wari umunyamakuru w'igitangaza uje kubabuza kubahiga ni iki cyatumye bakugira no nabaga mfite ibintu nabaga nzanye ibitekerezo bishya bakabona ngira ngo ni binini kuri bo bakabirwanya kuko ndi muri radio DC ababizi muri radio DC 2018 gutyo nazanye icyitwa Run and Music First wari umushinga wo kugira ngo imiziki y'abahanzi b'abanyarwanda izajya ikinwa mbere y'imiziki iyo ariyo yose ku buryo playlist ama top 10 yo mu Rwanda niba dufite top 10 y'indirimbo 10 wenda is like top 10 dusangamo indirimbo imwe cyangwa ebyiri z'abanyamahanga izindi zose ziba ari z'abanyarwanda icyo gitekerezo ndashyizana ku mbuga nkoranyambaga zanjye abantu babizi barabikurikirana ganza na hashtag ganza na mafoto dukora ama artwork yerekana ko Run and Music First ama radio ama televiziyo mbere yuko mukine indirimbo z'abanyamahanga reka tubanze dukine our own abahanzi bacu abanyamuziki bacu niko kuzamura creative industry by'umwihariko music industry ibyo byose byarwanyijwe n'abapromota abanyamakuru n'abahanzi ku giti cyabo ntekereza ko byari urwango wenda n'abamanagers ba Diamond ba Chameleone na ba Davido gitangaje ko iyo nkuru yageze Uganda banayikoreraho inkuru banakora inkuru zitandukanye ariko twebwe mu Rwanda iwacu abaritwe tubirwanya barananiza bivaho gutyo abantu muzi ko mwakoze mwakwirakwije reka tubyite gutyo mukoresheje imbuga nkoranyambaga ubutumwa nyarwango gaturutse kuri Yago nabo Yago ita gatsiko bahanganye mubisibe utabisiba arahura n'uruva gusenya muri iki kiganiro Yago naboneka ku murongo wa telefone kuko twari twaraye tubivuganye turamuvugisha nataboneka turabyenga turabisokoza uko byose erega inkundura yatangiye kera hanyuma ikindi Godfather mwumva ku mbuga nkoranyambaga turamuvugisha urumva ko ikiganiro kigiye gufata irangi kigiye kuryoha niyo mpamvu twaguye agati uramutse utiri mu rushenge yewe ntuzagira ikindi tubasa urumva ibinyamakuru byaranditse mbere yuko umuvugizi wa Ribu wageraho inkundura byaratangiye kera ku mbuga nkoranyambaga tubyumva ibya Yago n'aba bantu batandukanye harimo ba Jihadi harimo ba Murinda Habi barimo ba Sabe barimo ba Zekbi barimo abantu benshi urumva ba bantuza arya fata ku mavuta ariko ninde batagira
cyane abantu benshi bose ko kigayero ntarimo nabo tudashobora ba Clement RS ninde utarabaye umwanzi wa yawe bigenda gutyo bifata indi ntera kugeza naho noneho byaje gushwanyukira kuri Jihade jo bundi kuri za video ngo zasohotse mana shimwe nge nta nizo naboje urabyumva ariko byaravuzwe kweri niyo kubona inkuru nabanje kureba ngo inkundura yayago nabo yisabagizi banabi ngikomeje gufata indi ntera se yanditswe ku ya gatatu mbere yuko ahungaze batandukanye bakomeje kwitandukanya n'ubutumwa baheruka gutangazwa n'umuhanzi akaba n'umunyamakuru nyarwa ya Enosa wamenye kanye nka Yago Pondat umunyamakuru wacisha ari ibinyoma mu gihe ari abandi bamusabye imbabazi nyuma yuko atangaje byinshi bamukoreye bikanamubabaza najyaga mbona short videos ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye za Yago abiyama anamajwi yagiye ashira kandi nyamara ni mudahinduka n'abarasa byose byatangiye ku wa gatanu w'icyumweru gishize ku itariki 30 nyuma yuko uyu musore ashize hanze amashusho ya Jihad yambaye saburi buryo iki ni cy'amakuru igi ati bi byakurikiwe n'amashusho ya Yago avuga ibintu bitandukanye ku byamamare bitandukanye mu Rwanda muri bo yibasiye harimo abanyamakuru abahanzi n'abandi benshi bari mu myidagaduro avuga ko bagiye kumukorera ibintu bibi mu myaka bagiye bamukorera ibintu bibi myaka 4 yashize yose umusore avuga ko hari igihe cyageze akava kuri YouTube umwaka urenga kubera ibintu nk'ibyo nyuma yo kugaruka nabwo ngo nahabwa gahenge ari kubu akaba yabazi ati narabaretse ngo ndebe ko mwakwisubiraho ariko siko byagenze mugarukiraho uyu musore yasoje aya mashusho avuga urutonde rw'abantu batandukanye basaba kumusaba imbabazi bubi na bwiza kuko ngo mu gihe batabikoze bizabagiraho ingaruka tumujinya wagahinda mwaneye uzabageraho umujinya w'Imana uzabageraho kwikubitiro DC Kilema yatakambye woninde umunyamakuru wa Isibo Radio niyigaba DC Kilema unafite umuyoboro wa YouTube yise DC TV Rwanda n'umwe mu bagarutsweho mu kiganiro Yago avugamo abantu batandukanye avuga ko yagiye atumira abantu batandukanye bakifashisha umuyoboro we bakamuharabika yirengagije ko yamufashije ubwo injiraga mu kibuga uyu DC Clement yasabye imbabazi Yago avuga ko nubwo yumva ntacyo bapfa niba yaramubabaje yamubabare ati na nkuru ndakora kuri Yago namubajije kireka yejo bundi ya Nigeria indi nkuru iheruka ni ya tayikuni amusebya avuga ngo nitwapfa amazuru ariko nahise ikiganiro ngisiba niba aricyo twapfuye ngisaba imbabazi kuko nundi munyarwanda wese namusaba imbabazi icyo cyo nsabye imbabazi nibyo hariho na video ntabwo turi buyikine kuko turakomeza hasi ubonaho muri ndahabi ngo yigaramye ibyuko se watabarutse yakoze genocide umunyamakuru Irene muri ndahabi M Irene yamaganya makuru yavugaga ko se umubyara yafungiwe gukora genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 inkuru y'igihe ikomeza ivuga ko M Irene yanyomoje aya makuru yifashe imbuga nkoranyambaga avuga ko nubwo se yitabye Imana nta cyaha yigeze akora akiriho mu butumwa bwe yanditse ati data ni gakindi Gabriel ikindi ntafunze ahubwo yaratashye kandi nta cyaha na kimwe akiriho yakoreye u Rwanda rero nibura mumureke aruhukire mu mahoro nge ndahari muzakura icyo mushaka murakoze kandi umugisha kuri mwe yanyomoje aya makuru nyuma yaho yari yibasiwe n'umunyamakuru akaba n'umuhanzi nyarwanda Enosa Yago Pondat wari waravuze ko se uyu musore afungiwe kugira urare muri genocide yakorewe abatutsi yabashinje bene icyo gihe icyo gihe yagize ati wowe Irene muri ndahabi uri muri ndahabi koko wowe wirirwa wihakana so ni inkora maraso yakoze genocide yakorewe abatutsi ahamwa n'icyaha igihano cye arakirangiza so nawe yitwa muri ndahabi gusa muri ndahabi nubwo ari mu bashizwe mu majwi na Yago
bamugambaniye akamusaba ko yamusaba imbabazi undi yaryumyeho dore hano hari reka tuvugishe gatoya inkuru kubera ntaho ijya twereka tubwira abantu ko turi kumwe na ukoresha amazina ya Godfather ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane kuri X waramutse neza Godfather waramutse waramutse tsinda mwango komera yee so turimo kuganira mu by'ukuri kureba uko itangazamakuru ryitwaye muri iyi nkundura irimo yago n'abo yise ngo gatsiko kanatumye ahunga hanyuma abo bantu yashyize mu majwi nawe warimo ariko nubwo ntabikurikiye amakuru aravuga ko wowe wamusabye imbabazi nibyo koko wamusabye imbabazi ntabwo nasabye yago imbabazi nasabye abanyarwanda imbabazi okay ntabwo nje nigeze ngira ikibazo na yago namba abantu bamenyereye izina Godfather kuri social media especially kuri X yahoze ari Twitter nkora advocacy cyangwa nkora ubuvugizi yego especially ku bana b'abakobwa negerewe n'umukobwa ambwira ikibazo afitanye na yago ambwira ibibazo bihari si ubwa mbere byari bibaye kuri yago nkimara kumva amajwi nkimara kubona amashusho n'ayo mafoto ngiye namaganye ibyo bikorwa bibi nkuko nasanzwe mbikora yego nicyo cyatumye yago agushyira mu majwi agushyira mu gatsiko nicyo ako gatsiko si nkaza ako gatsiko naje kumva urutonde rw'ako gatsiko bamaze imyaka ine bafitanye ibibazo ntabwo nari mbizi ntekereza ko ariyo mpamvu yanshyize muri ako gatsiko ariko njye byabaye umwihariko kuko yanyibasiye cyane kurusha abandi angorera n'ivangura akarere n'ibindi mwumvishe ibyo kubikora ndamwumva kuko ni njye ndatekereza ko namucanyeho umuriro mwinshi ndamwibasiye kumwibasira sinzi niba ari ikinyarwanda gifututse namushyizeho igituba wamuvuzeho kuri icyo kibazo yego namuvuzeho kandi muvugaho umwanya muremure kuri icyo kibazo cy'uwo mukobwa bivuga ko yashyizeho ibikangisho so niyo mpamvu rero ntekereza ko yanyibasiye birenze abandi so ariko mu rundi ruhande yego Godfather ku rundi ruhande ibi bintu twita ubuvugizi cyangwa advocacy twaje gusanga bifite ishusho cyangwa tubikoresha mu buryo butari bwo hakabamo umuntu agatekereza ko arimo gukora ubuvugizi cyangwa arimo gushaka kurengana uru kurengana ahubwo akarenganya abandi tukarenga icyari ubuvugizi ahubwo tukinjira muri vie privée y'umuntu ari ugusohora ibyo bimenyetso ari ukugaragaza ibyo umuntu yakoze tukarengera tukabishyira ku karubanda kandi bidakwiye so muri rusange rero nk'uko byabaye kuri yago byari byarabaye no ku bandi benshi so ibyo nibyo nasabye imbabazi cyangwa nibyo nahagurutse kuri space yari yakozwe n'uwo bita Gisa n'Intwari n'umusore w'umwesa cyangwa Rameki kuri space yari yakoze bitewe n'umwanya yari yarafashe ntekereza ko n'abagenzi be bareba uburyo nkoramo ubwo buvugizi babona bidakwiye cyangwa bibabaza imitima ya bamwe barahagarara baraza bakoresha iyo platform banyereka amakosa nakoze banyereka abantu nababaje n'ibyitirirwa ubwo buvugizi biba ngombwa ko nsaba imbabazi muri rusange mbereka ko ntabwo nigeze ngambirira gukora ibyo ahubwo ibyo nakoze nabikoraga nzi ko ndi gukora ubuvugizi ntabwo nari nzi ko ndimo kubabaza imitima ya bamwe so ni mu buryo nasabye imbabazi ariko iyo space yago yari ayirimo nsabira imbabazi muri rusange ubwo urukumva na yago yagiye muri abo ngabo ba rusange nakoze ubuvugizi ariko bikarangira bibabangamiye nk'ubwo buryo rero nasabye imbabazi ariko sinasabye imbabazi yago kuko ntabwo nigeze nibasira yago ibyo uwo mukobwa yari yakugaragarije yago yamuhemukiyeho byari bifite ishingiro n'uyu munsi bifite ishingiro kuko ni amajwi agaragara ibintu bifite ibimenyetso n'umukobwa atanze ikirego kandi n'ikirego cyarakurikiranywe muri RIB ni ibintu mwumvisha n'ejo bundi umuvugizi wa RIB Dr. Bichiri Murangira yarabivuze turaza kubishyira hanyuma Godfather ni aka gace karahagije turaza kongera kuguhamagara nyuma ya saa tatu za hano mu Rwanda
hanyuma udufashe no gusesengura muri rusange ukubona abanyamakuru barimo kwitwara cyane cyane aba showbiz kuko baregwa kuvuna umuheha bakongezwa undi amahame y'itangazamakuru barayakandagiye buri wese afite uruhande arimo